reka mbanze nsaba imbabazi Eric, nciye bugufi musabye imbabazi, ariko na mbere n'inana zimusabye na yarayiva ikirangira nyuma. Ngewe rero ikintu nasaba imbabazi Eric, ibi byose navuze nabivuze kubera umujinya na kasi, nabivuze kubera umujinya, kubera ko nabonaga ni mwebe mwahisemo kujya ku itangazamakuru. Yagusabye ikibuno niko nawe translatinga so nda nayo nawe ugiye gukora bino bintu nabo nshaka ko bino biboro bizagaruka mane nibyo nshaka ko birangira tureke guca ibintu hejuru mane. Ufite umutwe w'amagambo uvuga ngo kasi ya kwambuye amafaranga yawe, urahamanya n'umutima wawe ngo usubize amafaranga yawe akakanya. Nge nago navuze ngo waranyambuye, naravuze ngo oya ndashaka ko usubiza nimba umba narakwambuye usubize nta kibazo yansubiza. Umva yatankubwire ri njewe ni favela ndi kugusaba, uri kunyumva? Ego ni favela ndi kugusaba. Urabona uri mukuru kuri Benda, uri mukuru wa Benda, uramuruta cyane. Niba ankubuye ga bwa make rero akaza akantu ndagira kwa kundi abavuye mu kazi akaza akantu ndagira, ni ukuvuga ngo aracyafite inzika. So rero turi ku buryarya, yabivuze atari soba, yari avuye mu kazi yasinze mu gitondo. So Eric, amakuru avuga ko ugiye gushakana amoretse gato, amakuru avuga ko ugiye kurongorwa niyo. Slim Jesus ahangaha ugomba ikizungerezi, ahangaha turi tumushatsemo abasesenguzi mu misesengurire y'ibiganiro. Ahangaha kontrola yayibonye je bundi twaratangiye gukora nge n'abakazi, so nibwo iyo kontrola yayiguze ariko ari gukorana natwe. Surumva nanga ariko njye no kusaba umwanya wo kwiga kandi tuva mu kabari mu gitondo. Turashize ibi ngibi byo tubishyize iruhande, ibi ngibi bya KSP ubwo abantu hano. Iyo mpamvu ngiyewe ibyabereye ahangaha, niba Benda ejo yaraje akavuga abangaba ntabwo nari kubirengagiza, oya ntabwo wari wenge ibintu birangirira. Reka tugaruke gatoya noneho ibyo bivuyeho. None Eric ndashaka kukubaza mbere yuko tukugeraho, ubu Kasipi mbishyize iruhande muvanyeho kuri Kasipi, aravuga ati nta kintu ndibuze kuvuga, yego ibintu ijana yarabimpaye naramwigishije, njya no kumwishyuza mubaza impamvu atiga amagambo yambwiye nayo, ambwira ko nta mwanya yifitiye, aba yanyweyemo n'icupa yayisindiye, ambwira ko azongera kugaruka ari uko amaze kugura ibyuma bye. Murabyumvise? Reka tugaruke kuri Gregory se muhungu ahangaha, maze kugusaba ko we na Benda mwumvikana ukabinyemerera nk'imfura mukabyemeranya, Benda agafata iya mbere nka murumuna wawe akatera intambwe ya mbere akagusaba imbabazi ukanamusubiza ngo yego bande, ni mu magambo ye, kuko imbabazi yagusabye nyuma wazitwaye kuri radiyo uzerekana ko yagusabye imbabazi yakubeshyeye, ndetse ariyo mpamvu yaje kugusaba imbabazi. Kandi ntekereza ko impamvu yaje kugusaba imbabazi ari uko mwari mwavuye hano mugiye kwiyunga akakwegera nka murumuna wawe akabikora. Byaje kurangira gute imbabazi mwari mugiye kugira ngo mwiyunge muhano kuko mwari mwatwemeye? Byarangiye mwongeye kwesurana ejo akaza hano yariye Amavubi, byavuye kuki byahereye he? Ijambo ni iryawe man. Njyewe ndaza kubivuga ari hano kuko mvuga umuntu ahari. So first of all, imbabazi aba yasabye mu gikari ni uko nari hari video yari gucicikana ahantu hose bari mwarayibonye, ivuga ngo ese muhungu yaransabye nkamaze mwarayamusabye kamwe bakase hano, yego kamwe bakase nkamaze ngo yagusabye navuge, noneho mwaza kumpa ijambo nanze kumuvugiramo nkamubaza ati muhungu nagusabye iki, ushobora kuba clear na message nimwe ziri directed muri conversation kuva namenya n'ura mwana na nimwe iri directed. Yewe nibyo twaganiraga byose ni ku mucyo yageze iwanjye na nshuro zirenze eshatu yageze iwanjye iwabo simazi sindahagera. Izina ry'Imana kwa Benda simazi kandi maze imyaka amezi twari tumanye dukorana sindagera iwabo. Niyo najyaga kumufata namubwiraga amusange ku muhanda mu nzira igenda mu kazi nkaba ari bwo mutwara, kuko inzira ncamo ya Kanombe niho namufataga tukagenda, ariko tukazi iwabo ndahazi wanjye nanjye arahazi. So rero hari ukuntu umuntu aza akaza aje guharabika umuntu kugira ngo atwite agaragare neza, yavuze ahubutse
ari byo bya bindi mwabonye amenera kweretse karigo mubajije timana jewe kuko yakagaragaje ko yakomeza gutrendinga nahise muzinya waranyishije ndavati kamwanikiye ngika mu gikaro kwa kora nanze no kongera kubigaruka ubwo nahise mubaza mana je nagusabye hehe nagusabye iki usora kuba more specific nibutse amakosa afite arenze ayingurube nanze kuvuga ukarubana na kumuteza abantu byanamukoza biramugira ingaruka byose ndabimwibutse wabyumvishe mana se wabyumvishe nawe nca kubigaruka hano nataza gusaba imbabazi ndahita ubishyire hanze square nye ewe magambo nakajya kora hano kurusha amagambo atari mu bitutsi namushyiremo imiyaga nawe kumuteza abantu aza amakosa yakoreye kwa shema Kicukiro ahantu tujya twajyaga tujya muri after party azi ibyo yahakoreye sinshaka no kubigaruka hano but at the end of the day ari kuza akitaka akambeshyera mana ugiye ngo nashatse kwirukana kuko namusaba kuza gukoranwa amavideo ngo mu rugo iwanjye ubone ngo namusabye ngo naramusabye kugira anyangirize izina arabizi abahungu nkundana nabo arabizi neza so nango yakwifata ngo yishyire kwiruka tugurira umurezi yitiyamara yitira amajeka adakwiriye so njyewe nagira ngo muvuge ari hano nataza ngo abigire nataza ngo ashyireho umucyo araza kwisama yasandangiye wanjye umaneka agatwicaye wajya ukamanura ugahagarara ugagira uti ugahagarara ndasaba abantu mbere yasabye ni uko nari mwibukije namubajije nagusabye ryari ibyo byose wabibonye ko dufata na kuregera viyo wansi wayibonye aribwo zirambabazi yazisaga ati rwose nagushyize hasi ati shari kuba nahutse nkavuga ngo bidakwiriye n'ibiki byose biri hariya nabifashe screen record kugira ngo nanabisize bizabe birimo hari njyewe nandika rwa ngo wenda ngo ni screen ngo ni no ni noze njye namwareje aho divuga ari naho wabonye asubiza wigeze ubona ahakana ibyo narimo bagese wigeze ubona avuga se kubera ko tutari turi kumwe katabizi avuga ngo hey wansi njye bino na bintu so rero ejo nongeye kuba nayo ngiye kuza gukora amanoza ama audio hano ama video naho kuri TikTok arimo concept so rero nataza nka simba bazi zira audio nayo guha atari byo wansi we posting nawe simwot sinyamubwiye ngo anondagire urakoze urakoze kabano gasopi ibintu byanjye akaze ibi bintu ntabwo bikunda mu mbere benda nka famiye twebwe nk'abantu biyunga abandi nk'abantu tudakunda byacitse ngewe ni abantu baba famiye ni yego dufata nkunda amahoro mu mbere benda azi twongere muhamagare ndebe ko yitaba yego ndashaka munyemerere twongere dufata afate ubugira kabiri tubahamagare niba nibira na ngombwa ariko reka mbabwize ukuri benda umva se waje kuri live ya TikTok kuko bagushaka nago nzongera gusubira kuri live n'umunsi n'umwe hari n'umunsi n'umwe ariko uko ni koko nihaye nayo ni umwihaye sawa reka mbabwire mbabwire benda rero benda yavuze ko atazongera gusubira kuri live kubera hari ibyo namuvugisha Godfather ari kukumva ari kukumva ubwo ngubwo Godfather wabyumvishe ko atazongera kuza live kubera ko we niyo gahunda yihaye urakoze titi benda sa brother yisa niyo hasa gore wasuga akanya nibwo abonye katazagaruka abonye bimaze kumukomerana urakoze nyuma yuko wiyumviye ijwi rye urarenza hwi mani ndagwa ya via nuzi i posting fuck him kuko niwe wabizanye niyicara shinyirize se wabizanye tubazo biramukora kutakufa mutu man njyewe hari ukuntu se abantu bari kumpamagaramo banditse se nduba ariko nanga umuntu umuntu araza akahimba ikinyoma rimwe kabiri gatatu mani azi neza ko arimo kubeshya
Kabano. Kabano, kabano. Asu ntari kunyumva. Wakufungue mike yo hakubaze. Ndahari ndahari nawe. Uranyumva? Eh. Okay. Uri iki? Uzise uzima mugiye mbonye biri bube bibi. Ntabwo iyo ndi. Ke mu ta mugiye ke. Rinda. Yule se tawana ubiti zaga. Ndaga kugira ikintu kimwe. Eri. Kana. Je vais aller voir une vision avant de poster une plateforme. Je vais aller voir une vision. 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 Je vais aller Jenny savait Cabano, Natiti Brown, comme influence, and become a hunger. Stand the way no moon, Yajibu Shakama Faranga was home. Nanya made it up, teachers and Abagawa Vidi. In the Taraji, the Christian Shamed Mokabira is a heap for her. You know, it's made it. I haven't read with you who will come over Mimu Ba Omi. Nanya made a Mugamagara Benda. Mukamwitsi na nabo bavandimwe bakicere bakabirangiza nk'abagabo mukabikora mukajya gatye yabo can you bacha bari gitekereza cyiza ko yarako benda ni mitoya afite hari ahazaza hari hare ikindi ese mungu afite izina rikomeye afite business akora na mpamvu yo kugira ngo bose ubuzima bwabo burangire gutyo kandi benda ni umwana ashobora ku si umwana cyane ariko ashobora kuba influenced n'ubuzima arimo acamo akaba ashobora gukora ikosa rero si igitangaza kubona yakosheje nta mwana ukiriri imbwa ebyiri bro genda gake to Titi Brown usanga kaba nanone niba ari hemwe kabyara abantu bari ari gusakuza koko ni imvura ni imvura ya gacu Brown urahari Brownie, wa wanyambo. Hey, Godfather. Kumwe. Umusangira ngendo uya mujene. Ah. Bara gufata ibintu mukabivana kuri social media mukicizanya abantu bagabo. Mukabikora nk'abagabo bikabicinga n'uzanye mukabikora mugashira umuca kuri ibintu mukabaganiriza. Mukabirumba nangi impamvu nari mamagaye Benda. Urumva? Nangi impamvu nari mamagaye Benda. Kwari ukugira ngo nyine mani njye nanga kubona ni nabyo nandi kubabwira ejo undi bona Jojo nanga kubona nyine mani zino ball mani nyine zisirikira usanga ibi nibi umva na Semungu naka urumva akabagizo abararakaye kandi nawe kurundi ruhande rumwe wamwumva hari gihe nawe ubwumva ndo kavuga ati ngiye nange narito naracecetse urumva ariko ibintu birakomeje urumva ariko na Semungu nawe navuga ati wenda ya murutatu kuko fise munga rusha Benda imyaka na murusha nino mihanda akashiramo imiyaga nyine tu n'ubu nari narahamagaye na Shakira urumva na Shakira nawe turavuga nyingira ngo nari naramyutinga mwari mwumvise ko ndi kuvugisha Shakira ngo arebe icyo yakora Shakira arambwiye ati Benda nabwo yagaruka ngo nabwo ngatongera ngo akavuga ibindi bintu bitari byiza Shakira ubwo arambwiye ati murekaze umuzamuri agira ikintu ngavuga Okay. Rero sinzi nimba rero ya requestinga ukamuzamura ubwo tukumubye ashaka kuvuga. Shakira nuwuhe? Shakira ni madamu Benda, Shakira wa Benda. Ariko abagore bikiye babaye bate. None umugore kuvugira kusini bisigitangaza. Abagore barabakera. None umugore aje mu bibazo by'umugabo by'abagabo babiri ate. None twamwumva tu tukumva ibyo ashaka kuvuga. Tukabona kujajinga nyuma tu. Umugore yaje kwivuga ibibazo by'abagabo bate. Kono ni bitangaza. Ni muzamuri twumve Godfather twumve nyine. Aje kumuvugiza. None se aje kumu aje numuvugizi wa Benda. Nyerekaze twumve ibyo ikimuzanye hano. Ashobora kubazi inkuru yose. Inkuru yose tarashandaze. None we akavuga adafite uburakazi. Okay. Ashobora kutavuga ni acanga asabe n'umugabo we imbabazi wenda. Nabunyika ko yasabira imbabazi Benda ibyo byohoye Benda niho na Semungu niho bagomba kubirangiza kuko
ariko byibura ashobora gukrea inzira izo mbabazi zizacamo. Gusa se umuhungu nawe mumushimira ko ari inyangamugayo pe, ukabona abantu bakuvuga nabi ufite ibintu byabashyirishamo ukaribika. Se umuhungu ni imfura. That's why you're dressed. Ikaguha umugisha iba yarebye ibintu byinshi wihanganye niho Imana itandukanya n'abantu. Hari ukuntu umuntu abeshya ibintu ukumva birenze ubwenge bwawe ni ukuri. Ikindi nta na rimwe hano ku mihanda turumva ibintu wowe wahimbye ukazana ugatura ku muntu buri munsi niho rero Imana ihera ikakwihera umugisha by'ukomeza ubinyangamugayo kabisa. Mana njye nta buryarya ngira nunyuba nzakubaha nunyuba uka ntabwo wabona umuntu agutondagira rimwe kabiri gatatu ngo wicare uceceke hoyahoyahoya reka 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 ntibibaho. Guys, umuntu muri hano mumenye ko ntabwo njye naje mu byo gutwika sindi gutwika siniki ndababaye atere kundi nkubaza I was able to get a car. Haragiye batabaka rumusangira ngendo ngiye ndi kuba icyo yaba cyari cyo cyose it's his choice nango bindeba icyo yakora cyose ngiye nawe nacyo twakoranye wewe arabizi neza kandi nawaza ukuri ubwo rero kuzuka ugashaka gusebya umuntu mu bantu ngo uko yakongo yakoze ngo kubwa babiri narakore mu ruhereko We learned a lot, Kabisa, and that's why. Okay, Banyarwanda kazi ntabwo turatangira ariko Godfather nk'umwe wemeye ko ntazigera mbona iyi industry cyangwa abantu bakora ibintu bifite icyo bimarira Abanyarwanda habaho ikibazo ntabwo nzigera mbyemera yewe nzaba umwe mu bunzi cyangwa nzaba umwe mu bantu bunga abandi abantu ndabizi bamukunda kabana wabyitinga gato wakabyara kuzi kuri mu mvura. Kabano, thank you. Oh my God, Bora, thank you so much. Mwamubonye Bora koko. Munamwangaria. Titi Brown agiye he? Titi garuka. Titi Brown garuka. Aha. Hano tukaba turi kumwe n'umwe mu bakobwa bazi gutigisa umubiri, bazi gukaraga umubiri. Hari kwa mukobwa uraharara. Wafashe benda abarushira kuri profile yawe uri gitangaza. Uyu niwe cyangwa si we? Turashize. So Bora, thank you mon bebe. Ariko se mu ubuwantayemo wakanze kuri yogoro. Se muhungu amafaranga yo muri Amerika yariye. Se muhungu ndu muroko nakoraga mu Rwanda rwo kwa mushimire. Se muhungu nwa champagne nkureba. Abakire ntimujya mwiburira wageze no mu Rwanda ukomeza kuzimenamo nkureba ndacyakora mu ruganda rwa Kawunga hari aha kurya kuri azamu.
Same hungu na hongore TikTok no kumama ni gani wakuna na same hungu na hongwezu kuri aba chile ni mwebge mwe ya pfana mwe kapa mwe mwzapa mwe ya CJ wakaba yule kuri mwe kumea honga nora uli kumbu gangati uwe titibirano yoru za muji ulimo kumbu buroro ulimo kumbu gangati ili mwe kante na gahinda tango wikuiye mwe mwe singa same hungu wakaba yyo goro ugara gazumi kwa mwe njoro chani na hago njine fiyuzi za hawa neka pe mwagwichi wii Baru nyonge ni nothing. Banyarwanda kazi tukira hanga hare kana kiri umuntu bita Shakira uraho. Muraho neza. Sinzi namuri bonyumve namba ya mayikuteri imvurire kugwa cyane ubwo nako nayihunze. Oya ntari bi. Turakumva woze kuvugira hejuru umere nk'umuntu urukubyina n'ibyangu terepa umuntu mubigira nyine ukoresha impano yawe. Shakira turi kumwe nawe hano nishimiye kubana nawe. Urumva? Ndi cyako ubu ngubu uri umugore wa Benda byemewe n'amategeko kwitegeko ryo mu Rwanda rivuga ko nukundana n'umuntu ameza 6 mubana igiye gushakiye n'igiye umushakiye mubonana mugahuza umubiri uwo ngubu n'umameze nk'abantu bavanze basezeranye ivanga mutungo ubu ngubu ngo icyaba cyose mwagabana imitungo mufite bya byuma yaguze mukabigabana uburunda gukoresha undajya mvuga nko umudamu wa Benda kuko murengeje ameza 6 mubana uraho ariko muraho neza bwa mbere muri nawe kuri pano nitwa Godfather akasamutwe urumva ngaho reka nguhe umwanya tugutega amatwi uravuze ati n'uburinganire reka mpagararira umugabo wanjye ngaho ijambo ni iryawe nge actually abantu bose bari kuri live ndabasuhuje ariko nge nshaka kuvugana na Eric cyane Eri karam none se we bite makuru ni meza sha nubwo umva niba ari ukuvuga ngo mwamvuze nabi byagenze ute nge nago nago ibyo nge bijya bimendura cyangwa ko nafataga umuntu ngo bihinduke gusa umva no bwa mbere nje kuri no live gutya nibajya nibyo mwita space cyangwa simbizi umva yatankubwire ri njewe ni Favel ndi kugusaba uri kunyumva ego ni Favel ndi kugusaba urabona uri mukuru kuri Benda uri mukuru wa Benda uramuruta cyane kandi umuntu akora amakosa byaba byiza abonye amukosora agakosoreka sibyo ibyo bintu mufite ngo bitari byiza actually simbizi nge simbizi ariko kuri side yanjye like naca bugufi nkasaba imbabazi nkanamusabira ko ibintu bitakagenze uko nguko basi kuko icyo mupfa kiruta icyo mupfana iyi si ni ntoya u Rwanda ni rutoya abantu turi magirirane tuzakenerana niyo mwagenda uko nguko hari aho Benda azagira ikibazo ukamufasha uko nguko nyine nawe urabizi uko umeze sibyo basi njye nyine nasabaga ari nabyo nyine nabwiye Benda kuko njye ndi mu bantu bamba ni nk'iyo live ejo ayikora sinari mari sinari nabimenya kuko iyo mba mbizi nago nari gutuma biba like iyo agiye nyine live hari igihe niba navuga ko ari umujinyo uzamuka umuntu akaba yavuga ibitagakwiye cyangwa bitari ngombwa kubivuga nyine nago ukabimenya nyuma ugahunga nago bari muri control sibyo basi mwamuha andi mahirwe sibyo akikosora mukiyongera ku ruhande nyine hatajemo ibintu byangiza umwe n'umwe yega kugukorera amakosa ariko we murushe kuko umuntu yigira mu mafuti yiwe nibikomeza kugenda uko nguko icyo umwe yakoze undi akakiza undi gute ntabwo byarangira ibi ngibi ariko we murushe nyine umwereke yuko uri mukuru kuri we ibyo arimo atari byo basi ibyo ngibyo bizahita birangira nanjye kandi ku bindi like ndikubishyiramo uruhare urabizi yuko icyo yiyemeje bigora kugira ngo kimukuremo rero nanjye icyo nicyo ndi kurwana nacyo sibyo kwa nankunde niyo live nayikoreye kuko hari igihe none byazamuka ukongera ugasanga mu kibazo muri gushaka gukemura hajemo ikindi bitunguranye bitewe n'uko umuntu ameze njye mbasi ndi kugusaba mwambabariye mugasetoringa down ndabasabye ndagusabye ni izina ry'Imana nciye bugufi no reka kubwiza ukuri Eric ntabwo ahangaha wewe uri kumusaba ariko ibi ngibi turabimutegeka kubikora reka kubwiza ukuri aba bana b'abakobwa babarongorwa n'aba bacuranzi nako n'aba babyinnyi b'imiziki kuki ntajya mbabona ngo mbarongore
urumva umugore uje kurwanya intambara y'umugabo kandi akarwana mu nzira y'amahoro. Ibingibi nibyo narindi gusaba sheriye nibi. Ibingibi niko bikwiye Eric, ndakubwiza ukuri ibi by'umwana gusabye n'ubyanga urabushaka ka munane mabarero mwumvire. Oya, uko twese tuzi Eric ntacyo afite ahomba no kuba ngengira ngo kubakora ibingibi. Uri kubyonona. Oya, no, nago ndi kuvuga kuri sense, nge ndi kuvuga financially. Sibyo, financially Eric ahagaze neza, undaracyiyubaka ugasanga wenda nk'ibingibi umuntu yaragiye akora bitari fresh. Hari aho nyine bigiye byangiza kwa nk'amahirwe yawe kuba agize ugasanga arapfuye kubera ibintu biba byarabaye muri past. Nibyo ngibyo ndi kuvuga. Numugwiza atunga icyo kinyarwanda si inyezi. Umugwiza atunga ni umukire. Reka mbere yuko Eric avuga, Eric ibyo aravuga birumvikana. Reka mbabwize ukuri, Benda ejo sinigeze mpamaragara. Benda nari nibereye kuri live, twari kuri live hanganande na arya ninde wa mugabo Nario MC Nari. Benda niba yarahanyuza kumva ikiganiro kiraryoshye, urumva MC Nari ati nashakaga kubabwira ko Benda nk'inshuti yanjye magara namuhamagaye ntanyitabe, ariko nta kindi kibazo mfitanye nawe, sinigeze nifuza ko najya mu mwanya sane. Ndatekereza rwabaje ikibazo cyangwa se ndabaje ikibazo. Benda azamutse ngira ngo nicyo agiye kuvugaho, ariko wamugani nk'uko Shakira bivuze, umuntu aba afite byinshi muri we cyangwa n'ibindi yaje afite iyo kamere yuko byageze uko nk'uko abisobanuye ejo. Ibyo Shakira ari kuvuga nibyo yari nibyo usanze ajyo nari maze gusaba Shakira, nsaba Kabano na Titi Brown, birashoboka ko nk'abantu bari mu murwa umwe bakwicara hagati yabo ibibazo bakabirangiza mu mahoro neza cyane, bakabicazanya bagashakana kuko ngo bakabirangiza. Bari bamaze kubyemera ntabwo babyanga. Ndi dadi mbakumye, ariko ufashe iya mbere nk'umugore mwiza wifuza iterambere ry'umugabo wawe uraje ubikora utyo. Eric rero nanjye amatwi yanjye arikoding, nimunyemerera ibishakira asabye bikaba, ntabwo ndiwe nk'akanyombya. Ibi bintu numvishe ndagenda babiformate biyimvemo ngo pi, nta wundi muntu utumvishe. Reka twumve opinion ya Eric. Rero goregore ijambo ni iryawe, tuguteze amatwi. Man, first of all, kuva ngo Benda ngo ni muto, yesi kuba muruta mu myaka ndamuruta ariko ntabwo ari umwana. Umuntu wese wejeje imyaka 18 akongera akarenga 20 ye ntabwo aba ari umwana bro. Ngiye mureka uburyarya, urumva? Umuntu urengeje imyaka 18 akongera akarenza 21 ntabwo aba ari umwana. Aho ngaho turabyumvikana Shakira? Okay. Niba anywe ubuyoga bw'amake rero akaza kanundagira kwa kundi abavuye mu kazi akaza kanundagira, ni ukuvuga ngo aracyafite inzika. So rero turi kuburyarya, yabivuze atari soba, yari avuye mu kazi yasinze mu gitondo. So na njyewe n'icyo gihe saa 11 Godfather agendereye kuri screenshot nakohereze urebe igihe yabyohereje, yesterday 5 something am. Nubango nicyo gihe yararangije kuza kunsiga amabyi kuri live, arongera arazaranyanikira from nowhere, njye nabibonye nimugorobereka. Yaraje aranshumika mureke kuna abantu turi indyarya, yaraje anshumika kuri live natize namwandikira ngiye kubona mbona nsize ukuntu ejo kuko nge niwe ndyamye umunsi wose, navuye mu kazi k'icyumweru kuwa mbere nirwa ndyamye umunsi wose. Noneho sinzi ukuntu arebye mbona message y'igitabo, reba kuri message ya nyuma Godfather naguhaye hano handitse ngo yesterday 5 something ni am upon pm. Niba umuntu arangiza kugushumika live akaza akanyira akakwandikira mu gikari agusaba imbabazi yigereze Rwanda nziza, ngo sibyo ngo tubyita ngo iki? Aya tubyita ngo iki? So here's the deal, nshaka umuzane hano ansaba imbabazi avuge ko abikirenga clear yuko gina yigize musaba bitari ibyo Godfather playing live iri audio in public, ari nkuko nanjye nsabye muri public. The fuck nango nza kwisiga insenda hano ngo nsibintu ku ruhande mbigire gute, yansebeje public
ndagira ngaze asabe nimbabuze public bitari ibyo iyo audio no tape postingira ngendaza kwihaba nyamakuru urakoze mwe urumva Shakira ikintu utazi hano ari kuna abantu bagusiga bakwexcelira bakakwexcelira ugashidukuri kugira ngo ikiganiro kiryoshye ugasebya umuntu ugasebya umuntu ugasebya umuntu ukagira ngo umuntu wenu uri gusebya si umuntu cyangwa sakomereka na ariko kana bamwe kikano kiryohe ubwo ko turanga hari umunsi nakumakuma ubwo no nabo navyumvise ukuntu Brian yavugaga se sino rega nani kuri ya televiziyo hano ngiye nana musubije nuza reka nuko banza natakoresha screenshot za nyuma mbonye ibyo bintu nabo nzi ko ngiye yamvuzeho nani nana musubije Godfather we ibi bintu biroroshye se muhungu ari gusaba ikintu cyoroshye Benda yaje hano twese duhari aramubwira ngo yaramusabye Benda nafate telefone y'umugore we amusaba imbabazi kw'icyo cyari ikinyoma ibintu birangira Deka mureke musabe aze live na nibikonda Ahaza za hanyunja mashushanya Berambere yuko bya ndaza Ngiye gusohora indirimbo Ahaza musabe ni yanga n'uzo bari baguhamagaye mutapinga tap u hayi mamo kuri go kabano wale tuba kamamaga nyine Shakira abanza making shwa ko Benda nyina taje agifite nibidakunda bizakumva kambabwire nibidakunda bizakunda arasaba bitaraza kwemera byarangiye urakoze je wiwanje ngenda kubabaza ukumirwa ntabwo ngushyigikiye kubabaza umuntu none ngiye kaza kambabaza kuri public n'agashaka kunyicira izina urakoze ajye banywa inzoga ko bagomba gukontrola ariko se ko numva warakaye none yagiye nibaza n'ukuntu nari namusubije ninjoro turi gupanga tuzahureje ku wa kanana nzakorera nkamuha n'imyenda yarasize ahantu kunuza ku kabari ahantu ko turi mani natazi ibintu mani ase Godfather asomye asukara inuzo ya nyuma nkohereje ya message ya nyuma banje na buryarya ngira ndamwandikira ibyo byose nzi koko ngira ni kibazo dufitanye kumbe yaje kunyanikira gutyo abantu buryarya amaze kunshumika live man reba ukuntu twavuga hey dear are you doing okay with you how are you doing hey nakibazo mani nje byarangiye kandi tuzahura vuba nubishaka Benda niba wahageze requesting a big man kandi ndasaba ahangaha erega muze kunyamerera tuvangaha erega akamabwiza ukuri tuko baba turabana b'umugabo umwe tugomba kugira ibintu byose tugaya tubyoroshya kubera ko imutagira urukundo ngo rubarange are muri watabana gusuhuza cyane ngo bimeze bite abantu muri ahangaha abayitubere iki kiganiro mukoresha ama content cyangwa tatu zitari mbi wemerewe kugishyiraho Shakira urumugore w'umutima thank you ariko brown titi brown inyaye mwisunzu titi brown inyaye mwisunzu ndagira titiraga n'umugaga titi brown inyaye mwisunzu reka nguhe ugatwo tamo mutapinge ariko mukunda makuru dore bageze ku 190 titi nani Benda nuzamuka ndakubona uri questing. Benda. Bibukza ko umusore watumiye The Ben Burundi bamushimuse. Ndaburi wirengero mvuye kuri space. Mvuye wangoye. Sari nshuti yanjye muri nyuma muri Amerika basuye. Yaranyambuye ariko ntabwo namuteye umwaku. Yaranyambuye amafaranga yanjye ageze muri Sweden arambwira ati Godfather hebe ndaje ndakurabe. Ndategereza imyaka yari ishize ari ibiri. Ariko ntabwo Godfather ngiye ndi umuntu ugira umutima byabyutse ndi kuguruka n'Abarundi. Ukeka ko yamufungishije uwo bita Neranati w'i Burundi ufitanye isano n'umugore wa Perezida. Mukanyaje kubisobanura mujye kumva space na recording n'abazemo nk'amasanga imvuye aha. Babisobanuye haje abantu muri Sweden. Neranet se nababirimo. Ntabwo ari Neranet, hari undi bita Nerana Nelinat. Bari baritiranwa na Neranet. Uri amwita Nelinat. Ee, w'umurundi ngo ni murumuna w'umugore wa Perezida. Ni murumuna w'umugore wa Perezida. Ee.
ubwo baje byose yampaye amacati bagiranye ariga ni ntambara ariga nabaye gahuza miryango abantu muri East Africa ubu ngubu nagiye tubarasobanura ubu ngubu dutegereje ko uri ya mwana w'umusore bamufungura ariko amakuru mfite ngo afungiwe ahantu bita muri documentation muri documentation ni Burundi ni muri ni prison ya biro ya ransenyema cyangwa intelligence y'i Burundi baragukubita bakurandurama inzara bajyanye n'umukomediye bita Nyatso baramukubita bamuremure Nyatso yagiye i Burundi urumva niba yaragize ngo ari i Kigali aragenda byimbye amapumbu ajya ku kibuga cy'indege kujya gufatira ngo bro bakubise Nyatso Nyatso yavuye i Burundi namukoreye advocacy twavugije nduru kugira ngo Nyatso ave i Burundi uzi ko Nyatso bamukubise agahuruta akava i Burundi yabaye muremure agana na Clapton rumva igiti cyo muri documentation bro nabonye video byari byo koko ngo yitambitse ngo kumva ya perezida byari byo bra barundi baramubeshye Nyatso baramukubise uretse gato baramukubise ambwira ngo hewe mugabo uzongera igwanda uvuge zo kugarura n'uyu munsi Nyatso yanze kugira ikintu avuga mu itangazamakuru Nyatso bamugejeje inemba ku mupaka urumva abari bagiye kumwakira baravuga ati muradugenda uyu ngubu ntabwo ari we Nyatso tuzi undi tuzi ni mugufi uko agenda bamwondora agenda asubira kuba mugufi Nyatso bamuze documentation ntabwo ari hano bro muri mutapinge ari mukore kuri gora abandi mukare kuri hatima batarayikandaho ibintu birafasha bituma ntuza izamuka kuko mfite gahunda yo kwambara ariya kamba kandi amasaha agenda yihuta so mumfashe mubikore hano hari umwanya wa Benda niwe usigaye Benda ni winjira requesting aba moderator muri ahangaha muhite bumuzamura urumva twihuta Benda yaje mbere yuko Benda atangira semuhungu sinshaka kujya ngoze kuzamura ijwi ntabwo nkeneye amahangaha murabizi wanjye ni amahoro iwanjye mumbabarire ntihagire umuntu urakara iwanjye ni amahoro mwoka byaramwe mba nshaka niri nkundira mukabinyemerera turaganira nk'imfura iwanjye ni amahoro ntabwo mba ibintu by'amatiku ntabwo mba nshaka ibintu by'uburakari ni amahoro turi imfura turi bene mugabo umwe buriya mwabaye ibugande mwabaye no muri Kongo n'ahandi usanga abantu baturanye batavuga ururimi rumwe bro abanyarwanda tugira amahirwe yuko tuvuga ururimi rumwe turi abavandimwe twese ibingibi ni password ishobora gutuma twumvikana nta kamera ijemo mwese ndabakunda nubwo batinya kubi Eric sitwahura ngo ndari wawe wandongora ndabigutinyira sinarari wawe Benda wanyigisha kugina nka vimyura agera yuza ko kwari uko yarakose wa mugadi undi umutindi ko ntaba sinabishobora inya kubyina mfite ndagwira igitsina so murumva ko ndabakunda mwese kimwe ariko nkabatinya kubi so tugiye kugenda rero twihuta ntabwo ndashaka kujya ngo tuganire gipfura ntabwo nshaka kujya ngo umuntu uzamurije Eric ndavuze wanze gukora subscription nari nami utinza abantu bose batanga subscription ubu ngubu ndabafunguye musharing niko bimeze ariko wanjye narakasa mutwe none se wibuke ngo amadorari 3-5 uyansigire hano nanjye umenye ko ndi gahuza miryango mba naje hano ngo mbahuze gukora kuri goro ntibyakunaniye Benda manzu ntemo dore uzana bakagwa iya magift bagwaye ushize ahangaha ejo ubundi asigara kuri goro kanda hejuru nyakire wi ukomange mwana wanjye komange unyereke ko wahageze biteho kanda kuri goro biteho cyangwa ubiheshakira dore ngo ushakira titi bro niyaje hano na nyambo ahita mu blessing akamuha amagift nawe akira sheri wawe ubimutemo sorry izo gift manzo ntemo sorry kirara hejuru muraho ariko so Eric ndashaka kugira ngo hano dusase izana bakaba ya magift bagwaye ushize ahangaha hejuru ubundi yasigara kuri goro kanda hejuru nyakire wi ukomange mwana wanjye munyemerere ukomange unyereke nk'ubupfura ntihagire umuntu uzamura ijwi tubirangize nk'imfura tuva ahangaha none ntihongere kubaho kundi zo kuvuga ngo muzabeho guhora mwandikane birangire oya niba gukunda na bidakunze twubahane ikinyarwanda gipfura
habiho kurenzaho bavuga ngo murenzaho wera inzuzi niko bavuga noneho basi niba gukundana cyangwa communication idakunze tubasaba kujyana ngo mwihurize yote ntibikunde benda karakazwa nuko ngo yakubonye kuri televiziyo ukoreka message yakwandikiye nawe ukarakara wumvisha ikiganiro yavuze ibyo nyo bigakomeza kugira basi birangirira ha basi habiho kubahana niba gukundana cyangwa gukorana bidakunda habiho kubahana none nkatwe bana tukiri batoya tubarebereho nk'aba influencer murakoze cyane so Eric ibyo warusabye bya nataraza ndashaka ngo bisaba hari bibutse ko amayinite mu dore divine divine atayemo shakira haleluya so Eric ijambo ni ryawe ngo uyu benda yahageze ndashaka kugira ikintu musaba mwijiru tuje ritarakaye noneho na Bera tuze kumva icyavuga mu birangiriza mu magambo make kimfura z'i Rwanda benda benda tangiye gutamu umugore we tangiye kutamu ndiye tangiye jambo ndiye wese muhu anyway je ni karangi kuba mutapinga tugira ngo magara tatu muri abamukoze yesterday ninzoro sinzi ko nani kuri muri mama message kwa kwejo nini we ndya bona benda yari yanyandikiye gusa 11 za mu gitondo yanyandikiye ikinyamakuru noneho ndasoma numva harimo emotion numva ngize nimuwe n'agahinda nyine what wow this dude nyine ari nuzi ibyo byavuze bi so touching sibyo noneho ariko nge nazi ko ahubwo avuye kunshumika iyo ku gitabo cyawe yanshumitse noneho ngenda namusubiza nyine ari zo za message hari umuntu avuye mano nango bipfa avuye mano nusima nango bipfa nango biva mu nimba mu hano muri live no uraba uraje none se nta wikira kureri wikwirwa nta ndumva tari ngo kujya gusoma message mwandikiranye no bro je ndi gushaka kukubwira ngo uri kucyumva man uko ndi yanyandikiye nyine numvise biri so touching ndaba ati this dude nyine ashaka ko habaho nyine uvuze ko ndashaka kureshya ukoresha uburakari uvuze ko uretse Eric uvuze ko yayanditse za 11 za mu gitondo benda ya Johnny Nzira yiva hano ni mugore nyiboneje ninjoro kwije uyibona bwije ariko ni ukuvuga ngo benda araza kwishyuza ariko benda ya Johnny ni mugoro hari ni mugoro bayahanga urumva ko atinze kubyuka kandi yari yohereje mu gitondo ariko araza kubisobanura ndumva nta bintu byadanje twisubira muri message komeza so icyo nshaka kukubwira iyo message ngiye byerekana ko yaje ku wa kabiri saa 11 za mu gitondo kandi icyo gihe yari yavuye gukora iki guhosting kandi iyo twavuye guhosting nawe tujya dutaha turi akenshi tuba twanyweye si byo so ubwo rero iyo message nyibonye ejo ninjoro ku wa kabiri ninjoro yayanditse ku wa kabiri mu gitondo buri guke inyererayo ku wa kabiri ndaba twawe disitu dashaka ikiri konsiyanse none nubwo nanjye namusubije tunapanga ko azaze tugahura ejo ku wa kanano nzakorera ariko nataramenye ibintu ngiye yavuze ntamubyo nari mbizi ni uko abantu batanya kumpamagara ninjoro so noneho ndamusubije turavanga ni mwenda yasize ahantu twari twagiye gukorera ndaho umutanira abanza bamuzanira ashaka kuzaza akawufata ku wa kane ahantu tuzakorera nyine ati nta kibazo ibintu nk'ibyo nyine ariko nkubiswe n'inkuba abantu bari kumbwira ngo ibyabaye bari ryari ari no kuko ngo yaje akanshumika kuri live n'ibiki uko natangiye kumbwira ngo nzamuha weekend yo kumwirukana nari uko yanze kuza gufatira video mu rugo mana kandi arabizi neza ibyo nako bitigeze biba ntabwo nigeze nshaka kumwirukana benda ngo dupfa ko yaze kuza mu rugo urumva arabizi ati n'imana yo mu ijuru niba koko asenga imana niba ariko ko iyo mana avuga ibaho avuge ko nyine ashatse kumwirukana uko yanze kuza gukora video mu rugo aho ni ukugira ute kushaka kugira ute gukora harassment yo kunyandagaza mu bantu ibyo bintu ntabwo byumvise numva sinabyihangane ibindi ameze nk'ari muri competition ngo apfukamye imbere hasi akazamura amaboko mu kirere ngo imana yonyine ngo niyo yabigaragaze nkuko andenze ngo kumenyekana muri kino gihugu menyekana ariko ugire n'amafaranga nabyo nta kibazo sibyo nabyo nta kibazo kumenyekana nta kibazo kuba bimenyekanye njye ntacyo bimbwiye mana ibyo byose ndabyirengagiza ikindi akinagaruka ngo cyo kuba naramusabye njye tuva kuri no live bwakemuye akavidewo bakatinze cya gihe
ariko ngo reke yaransabye none ndaceceka mugira muza kuba umwanya igihe cyanjye kuva kubona nanze kumuvugiramo ndanje n'umurakari mwinshi ndamubaza ufite proof ko nyine nagusabye wanze kugira mu rugo inshuro eshatu sindagera iwawe kinyimana yo mu ijambo ko nagera iwe jyewe nzi ubwambure bwa bene cyangwa nzi ubwanjye cyangwa twize twanyandikirana n'amagambo y'urukundo ati nyimana ko tugiye nawe twe twateretanaho n'aka gatoya aha ibyo rero narabimubashije ahubwo ngiye nongeraho ibindi bivuga ati umwana wa mange naje hano nanga kumena umukindi icyo ndi kubyorosa kuko nta kintu twavuga cyatari ariko turi gupfa ko wagiye guhostinga ku muteremo ko none wowe uri kujya kuvuga ngo ngiye ngo naragusabye inzu nzoga mu nkwa zigiyemo zigamye mu kakuza gutwikira ku bantu kandi ngiye ukuntu uza gutwika ukabarangira ari wowe uhiye nk'ubu nuko bushakira aje agakomakoma ukaza hano ibyo kwivugisha ngo wavuze ngo ntabwo uzagarura mu kuri harya ni kuri ngo kuri TikTok ntiryaye se mutamuziriho se umukorera ngo ntabwo uzagarura kuri izo live so ngiye ndagira ngo usabe imbabazi muri public uvuge ko ibyo bintu wavugaga wari ukunsebya cyangwa uzane proof yabyo other than that nta mbabazi ngiye ndaguha ni ukuri ibyo byo kuzintu nsebya mu bantu ntabwo birekera aho mpana we can be friends cyangwa ntitube friends ngiye nawe nyamugura friendship kuko inshuti mfite ni nyinshi hano izambere imbwa n'izindi zimbere imbwa akazi so na I don't buy friendship kabisa inshuti mfite zirahagije kandi inshuti ni yesu izo nifite zambere mu kimana amerika se zo ni nkeye so please let be nuza ibyo kuvuga ngo ni umwana niba atari na soba niba ugira icyo uvuga niba uri soba ari bwo bivuga kuko uraza kwisama wasandaye murakoze se kufite umu se kufite ibyo nakubye byo gukora haze go okay benda yo nitumeze feshe nsawe ntabwo social media iba mbi ibicyuma cy'ubugi bubiri iyo tugikoresheje nabi ariko social media ni ikintu cyiza bro iyo ntabwo social media ni blaming it can be a good stuff ishobora guhuza abantu ariko tuyikoresheje nabi yanasenya abantu uko niko kuri bera ntabwo ejo urabizi ko ejo twari mu kiganiro n'uriya musore urazamuka wasabye kuzamuka vuba ntabwo nigeze ntabwo urabizi ntabwo nabasabye kuzamuka ibintu bye ntane uburenganzira bwe social media ariko ngiye nabisabye kuva mbere ntabwo nshaka kugira ngo abe guhangana mu magambo tubimfura muri bedi ngo tubigire birebire yabe kurakaranye cyangwa guhangana tureke amahoro ahinde nicyo nabasabye kuva kuri munota wa mbere nyuma yaho wabonye ukuntu abayutubere bantutse ngo ndangije ngo saba ngo ngiye gutangira ngo baratungwa n'iki ariko ngiye wabonye naravuga ati ni gute ibintu birangije bigitangira ariko ngiye numvaga ari amahoro ahinze n'ukuri ko imana ejo uzamuka ntabwo nari nzi kuri buze kuvuga kuri Semuhungu ariko wari ufite uburakari bwawe cyangwa wari ufite nabi biri ku mutima wawe uvuga biriya wavuze mugabo uyu munsi nkwandikiye none aha ntabwo nagiraga nimero yawe munyemerere ibi bintu tuva ahangaha nta byo kujya hirya no hino birangirira aha birangire bive mu nzira mpita nanahindura topiki murabukoze ijambo ni iryawe murakoze kumpa ijambo ikintu kinzanye ahangaha ntabwo nari nanze kuvuga ngo nanze kuza live kuko buri munsi wanje live hari ibintu mvuga bitari ngombwa ko mbivuga uko niko nasobanuye kuko n'ubundi nsanzwe njya live ariko ntabwo mba ngiye kuvuga ibindi bintu bambaje cyangwa bakoze nawe ubundi ngiye gusaba imbabazi Eric nciye bugufi ariko nawe azinsaba ibona kazi ukiri aho ngaho rero manzura ngize na Eric ibya kaspi ndabishyiraho umucyo avuya kaspi zamuka nta kibazo reka muzamure kaspi garuka kaspi come over here kaspi request the mic sinzi ahantu uza kubanza niba ari kwa kaspi cyangwa niba ari kwa Eric urifuza kubanza he oya ndabivugira muri rusange biratandukanye bro biratandukanye kaspi avuye aha nawe ari kurirayo kwareka ngo ni gute umubwira ko yaguhaye ibihumbi ijana uri kumva ndaje mbahema n'igare kwanza nazamuke mbitege ibaha bive mu nzira kandi yarakwigishije kaspi zamuka ngo uyu yaje hanyuma benda nguyu kaspi yahageze urumva nguyu kaspi yahageze uti nawe ugomba kunsaba imbabazi kaspi imitiyo mike gutega mike yawe wakomeza benda ngo warahari ndamukuzaniye mbabare ntabyo kujya inyuma y'igikari ngo tungo muze guhura mu birangiriza bive mu nzira mu birangize
kandi nk'abantu babagabo ngiye kababwira ikintu kimwe ahanga abantu bari kubota ahanga abantu bari kubaseka aba bantu bahuriye 950 bari kubashinyika ibi n'ibintu mwakarangije mu minota 30 muri kwiharubanda ngiye ngo tubaze nako bacimishwe nuko abantu bahuriye bagahurura ngiye niyo mwamudahari muzabaze nyema afite audience y'abantu buzuye hari abantu bari kubaseka ntimutekereze bahuruye nta ubitayeho barashaka kubona muryana bari gushaka kubona muryana YouTube cyangwa bagiye kubiri coding bagiye kubacuruza ngo tufate niho naze gukora YouTube cyangwa kuko ntabwo nifuza ibintu bari kubacuruza Eric ibi ngibi ahanga muri kuzamuka kuko muri kuri gito bari kureba ingano y'ibitsina byanyu n'amabuno yanyu muri izina ry'Imana ngiyewe mba mfite abantu iyo mutaranga nta munsi cyo nkora bivuga ngo mbe ndi munsi y'abantu 500 mba mbafite nk'uwo gacwa mwe munyemerere ibintu birangire tuzabone mugiye gufata amawadi muri mu bindi ngo tubanye babwiza ukuri so nango hano turi muri comedy man abantu bari kushakira izina niba icyo navuze kuri uyu muhungu cyamukomerekeje nta kivuge musabe ariko aha ngaha bibirangira ngo ni level ngiye nituze no kwatinda nuko bari gushaka kugira ngo mbahe umuco bro ngiye nuko mvuga ngo dufata okay nda hostinga ariko njye sinkunda amatiku ngiye ndi umwunzi ndabunga so nguyu Kaspara hari nani Benda Kaspi umva ibintu amaze ku we yajeho gatiko sindi buvuge ibintu byinshi kanze ese bimwe ari he ntabwo nigeze nsevinga nimero y'indagira umva hano Benda ejo wavuze ko Kaspi yakwambuye ibihumbi ijana nta kwigisha Kaspara avuga ati sindi buvuge ibintu byinshi ni ahita anyoherereza ibintu umva hano uyu muntu ni wowe Benda umva hano hariya se reka twakoreshaga yitwa gute mwana ni ingibi isubururu iyo ngibi isubururu aba ariyo ukoresha kubera ko iriya mpamvu twayikoreshaga ni uko kariya gato kadafata iriya nini kariya k'icyatsi k'umweru ukoresha iyo ya buru narabyibagirwa ariko none atumwe nari inzi nta na gato nyizi pe ndavugisha ukuri arahanditse nigeze nongera kwigira nahise mbireka abana ndavuga ni ngewe ngomba kongera kwigira uko nabonye kontrola yanjye hano mu magambo yawe urivugira ko uzongera kwiga ari uko wabonye kontrola yawe urimo kumva kasi bakavuga ati uyu muntu ko namushatse ngo yari hano hejuru yawe ari kukumva ati ko namushatse nkamubura kageraho nawe umwishakira wakambwira ko azongera kwiga ari uko amaze kubona kontrola ye ko kontrola ibonye ejo bundi ndi kumwe na Eric twaratangiye gukora nanze kwigisha Benda nti ibihumbi ijana nibyo yarayampaye ariko ntabwo nanze kumwigisha naho namushakiye yambwira ngo nimuhe ibyuma byanjye bitahaniwe ntibyari gukunda naho bibonekeye ambwira ko ntashobora kumwigisha ahubwo azongera kujya amaze kubona ibyuma bye kuko ari kumpara bikamubwira ko namwibye amadolari amafaranga ibihumbi ijana ntabwo ari kunyikira izina ntararyubaka nkiri kuryubaka nkiri kurwana naryo ngo uwo nk'uko ubisobanura atanze nguyu ahangaha nyuma yo kumva ikiganiro wakoze rero cyangwa n'amagambo wavuze hejo nguyu nawe ari hano ariko ibi ni ibintu mwa bantu mureka mbabwize ukuri ibihumbi ijana ahangaha umuntu araza hano akavuga ngo dufata bitewe n'ukuntu utanga ibiganiro akampa intare y'amadolari 600 n'abandi bana hano birirwa batanga amakise ayo n'amafaranga y'akana k'intare bro uretse ko hari ibintu nari ndimo uretse gato bari gushaka kugira ngo ncunguze uburyo umwete ibyo ni ibya Kaspi niko avuze akiriyaringa avuga ati Benda yankomerekeje yambabaje arampararitse so Benda ngiyo verisiyo ya Kaspi bose bati ugomba kubasaba imbabazi nawe ute baragusaba imbabazi ijambo ni iryawe rero yereka mbanze nsaba imbabazi Eric sibyo ndakumva reka mbanze nsaba imbabazi Eric nciye bugufi musabye imbabazi ariko na mbere nta nazimusabye na yarayivi kirangira nyuma byana arangiye nawe nakubwiye ukuntu yansubije yego ahubwo sinzi ikiganiro agiye kubona mbonera n'ubu yateye nubwo namubwiye namwise mwandikira narajya narabimwe namubwiye se mani ko ibi boro nari nzi ko twabirekeye kuko iki bikigira aha ngaha hose nongera nangu iti nimusabye imbabazi nciye bugufi mbabarira haribwo twahise dupanga guhura akamereza nyine nuza boro nasize kukaba twari twaje gufungura aho ngaho ariho aho haje umujinya ndabyemera nifite umujinya mvuga n'ibitari ngombwa mbisaba imbabazi Eric musabye imbabazi si ubwa mbere nzigusabye ariko ino ni last warning
na ahantu ngiye nzongera guhurira nawe mvuga ngo byagenze gutya na gutya nisobanura cyane nisobanuye kuko ikintu cya mbere kigomba kubaho ahantu wakoreye ngomba kwaza ahantu mwakorere ntabwo muba muhihanyurukanye kubera ko ibi byose ngo byabaye sibyo tuba tugomba no gusupportingana kuba nari navuze ko nzaza kuwa kane ni ukubera ko nari nzi ko ibintu byose twabisolvinze njye ngusabye imbabazi nciye bugufi n'Imana ibyumvire njye nciye bugufi hari ikintu nsaba imbabazi cya mbere navuze amagambo menshi atari ngombwa ko ngomba kuvuga ndivuga ngo naragusebeje bisaba imbabazi imbere y'aba banyarwanda baranga Godfather Eric fungura mike yawe Godfather buretse na bataragira ikintu bakomeza sibyo yewe n'umuntu nyene nka twe twaturira no nyene nkabunzi sibyo ndagiraga ngo benda wenda reka ngusobanurire ikintu Eric sinzi mba wenda ari yabivuze ntubyumve Eric ya ikintu we ashaka sibyo ukuvuga ngo we ashaka ko ubwira abanyarwanda kuko we ikintu cyamurakaje ari kuvuga yuko ngo yavuze harakantu bakase uri kuvuga ngo yaragusabye nyine uramwingo yaragusabye uramwima nicyo kintu ngo we ashaka ko ubwira abanyarwanda ngo nibyo cyangwa ntago ari byo yaragusabye ntago yagusabye ubwo naba taragusabye bisabaga niki abantu bose bavuze ngo yagusabye icyo bavuga ngo wagusabye abantu bose baratranslate ngo wavuze ngo ibintu bidakwiye ntago turi bumenye ngo ni ibiki nyine uri kuvuga kuko hano havugiye ibintu byinshi ariko we yabaye specific aravuga atavuga ko namusabye kandi iyo bavuze ko amusabye ntabwo abantu bose bahise babihererekeza aravuga ati yaramusabye ngo amubenure yagusabye ikibuno niko no bitranslating asubira ntabwo ngiye gukora bino bintu ntabwo nshaka ko bino biboro bizagaruka mani nibyo nshaka ko birangira tureke guca ibintu hejuru mani uriko kuvuga tureke kuvuga ati ngo nyine navuze ibidakwiye nta nyine uri bu confusing abantu nyine bishireho umucyo mani utuve hano wigire mu kazi ndabizi kuri mu kazi mani tumva ngiye ikintu navuze ibintu byose nagiye kubona mbona binguyeho byatangijwe na kazi fina Eric mu by'ukuri narwo netspetingaga ko ibi bintu byagira hangara nuko bambwaga ngo nibakuru banjye naye ngavuga ati ndi murumuna wanyu ndabuba nago numbaga ko ibintu byose byagera hangara njyewe rero ikintu nasaba imbabazi Eric ibintu byose navuze nabivuze kubera umujinya na kazi nabivuze kubera umujinya kubera ko nabonaga ni mwebwe mwahise mujya ku itangazamakuru nyine muba aba mbere mu kuvuga ibintu nibwo nanjye nahise nza kuri live mvuga ibindi nanjye yariyo mpamvu mbasabye imbabazi ibyo byose navuze byose byari umujinya hari naho noneho byanandenze fone yanjye nyikubita hasi kubera ko hari ukuntu ibintu bikurenga ngira ngiye kubona mbona ibinyamakuru byose ngo bashishwiburize benda bamushwishwiburize nibigeze bananganiriza bambwira uti se twakwirukanye byagenze gute nibigeze banganiriza ibintu byinshi ibyo tunabireke nagiye kubona mbona ibinyamakuru byose biri kuvuga inkuru imwe imwe ndavuga se ko babana nta kintu byagenze ko batigeze banabimbwira ubwo umva nibo bavuze uti turabivuze ari nabwo naje muri aya matiku nta nubwo nari no kuyazamo niyo mpamvu rero njye nciye bugufi ikintu cyose navuze kuri Eric haba harimo kumutebya haba harimo kumwubaka haba harimo sunawe n'agasuzuguro njye nsabye imbabazi nsabye imbabazi kabisa nk'uko namusabye imbabazi wenyine muri nuza nagiye kumwandikira wenyine afata imbabazi namusabye wenyine azongereho ko nongeye kunuza gusindiza imbabazi ibyo dukora byose ntabwo tubivuga kuko twishimye hari ukuntu uba wishimye ukavuga ibintu bikarangira hari n'ukuntu urakaye ukavuga n'ibindi bintu bikarangira buri muntu wese niko ateye ndakera kimwe n'uko hari n'abarenzaho bakavuga reka tubyihorere njyewe rero nsabye imbabazi byose navuze nabivuze nahubutse ndasaba imbabazi n'abanyarwanda bose bari hano benda guhubuka no kubeshya biratandukanye waramubeshye ntabwo yagusabye yego cyangwa naramubeshye urakoze
Numva mwanyi no kumva Benda biragoye kusaba gufata ibintu kakanye ngo ubuvuge byose ko biri amagambo akoresheje akayavugira muri rusange agasaba imbabazi nawe mu mwumve rwose kandi birako na Semunga arimo kubyumva nubwo atari ngo avuko byagenze byose ariko byibura abise muri rusange asaba imbabazi je nduva mwamworohereza pe Eric je nduva imbabazi ndumva ika bite bya nsaba Man, nje nacyo dupfa ubyumve neza na ninjoro twandikiranye neza twa twapanze no guhura kandi nejo tuzahura sibyo nubwo ukiriwe ko duhura man nkwifuriza gutera imbere nkwifuriza ibyiza sibyo nkuko wa ugabo ugaca bugufi ukavuga ko byarukubeshya kandi nawe nyine waruzi kiri ku mutima wakoresheje defense mechanism yo kwidefanta nyine kwira wende ibintu wari wumvise cyangwa wari ubonye sibyo man nje ndakubabare nacyo dupfa cyatari man nacyo dupfa nitunahura nkuko yanyakiye ngo nangushaka ko umwe azacaho kundi tuzahora dusuhuzanye twishime dusangire kandi nabyo uburyarya sibyo do imbabazi ndaziguhaye kandi nanjye niba haraho wenda nakuvuze nkagukomeretsa mbabariza pe kandi mbivuze njye mbikuye ku mutima urabizi njye nta buryarya ngira amezi atatu twari dukoranye wari waramaze kumenya ni straight the point ntabwo nca ku ruhande ngo hirya no hino nkubwiriraho ukababara ariko the next day ntabwo mba nyifite inoza umujinya bita birangira se byose kunze kereka imbaro kundi ukuntu nzi bitandukanye so ubwo rero kubyivuze I understand you can't trust to abantu hari gihe ubona ibintu bikurenze nko kuvuze tujye wageza phone yawe kwitasi kandi ndabizi kuko na phone yawe nuko yari umujinya nyine wenda none gusa njye ndakubabariye kandi nkubabariye bikuye ku mutima nko kuvuze ko nari last warning njye na kimwe kibi nakuvuze ngo gusebya muri public ivyo binyamakuru uvuga twagiyeho nuko baramaje ngo Benda yaragusabye nawe sinabumvishe na audio nakoreje nabo babyesoma hano ariko dire sensitive no yigira te no ifungo so at the end of the day nerekanaga ko yago kakano kwe kwangirike ngo yaransa ngiye mita ngo mukaka ngeze no muri kuri televiziyo biri live barongera babimbaze ngo baramusabye so kumva nyine gusa cyane kandi ko gusaba abantu urumva bashimishwa n'akantu gatoya akariko bahita bazamukira ibyo kuba twaratandukanye ntabwo bari bakiri kubirebaho bari kureba ngo yaramusabye so bivuze ngo abakozi tuzadukorana bazajya bababwira ati se wereke ntabwo ari agusaba so ubu ntabwo mvuga uburemere bwabyo wagira ngo uri gutwika cyangwa se uri kunze icyo cyangwa kunshumika ariko at the end of the day wibagije the strongest cyangwa uburemere bw'icyo kintu ikiri uri kuvugamo ko kimeze so man ejo nta kibazo ngiye niba ugikomeje ko tuzahora we will meet nta kibazo dusangire tuganire na bya tari cyo dupfa na kintu cyo dupfa wareba uko babivuga thank you Eric ninde wavuyeho akusika bano ninde ninde uvuze ibintu bintu gutya ibihe simbizi bizani hanga changa ni niba mvuye ngo kwagira ba moderate Birizanye muzige mosti yano banavuga ngo batazandoga kurogese man icyo gitagize ntango wapfa bose babana bazamudeta dore basande kama babana bazamudeta mwese kanzi bambre babana bazamudeta mwese reka babana bazamudeta ibi bintu murambanga mukanturangura reka mwese zibana cururuka bambure murandi kirika mukacurukura mukagira kwa nanjye kugenda yo karanza kavuye wero wacu wagabanje ko kwite kandi kugira kwa fata para mukagira nkinda ya za matimba oke twagiye murakoze cyane kusabira Benda ataragenda mane neza ndatangiraho mane no kagira live wanwe kuko bishu dukwabuze byinshi bitari byiza najyaga mbikora kera ariko zona muzamugira n'umuhurejo garamfure no but he's young my young brother ngomba kumubwiza ukuri none muzahure ejo tugafata uko dufite umwanya mukira tugafata na ntuza twagiye kaspi godfather yes bobo mushira aho ngaho Benda ndagira ngo mubaze
ibintu by'amafaranga ndabyemera yarayampaye kandi yarayampaye atari nka Minerivari kuko Minerivari ntabwo wayishyurisha yarambwiye ati mfasha bro basi nguhe nka naga facilitation ndamubwira nta kibazo ndagira ngo mbaze Benda narakwigishije cyangwa wigeze umpamagara umunsi n'umwe nanga kukwitaba singiza kukubwira ngo kutaza kwiga reka ngusubize Caspi ibyo byo kwiga byo ndabikiraho umucyo kubera ko nanye nshaka amahoro ariko reka mbanze nkubwire uribuka ko wanizaga kontrola bizama kavuyo ukajyumbwira ngo umunsi nuhari ngo ejo uzaze ejo nabonde nabuze uyu munsi ndiga ejo nzajya gukora content uwo munsi nabwo ugahita umwana uhari ariwe umunsi nagakuremo content ugahita umwana ngo nze nige ukabinunguza urabyibuka ibyo ngibyo tukabivuga uribuka umunsi ntwara kontrola yawe ukambwira ngo nyikuzanire neza uri kunuka no kuri telefone ngo njye mbaseri fone ni kuri fone cyaje mbwira ito nyire mbanze mbivuge birarangira nta nubwo rengamwe mwaka kubivuga cyane sibyo hanyuma ikintu bibirarangira ndavuga reka mbanze ngure kontrola ibyo narabivuze nzagaruka kwiga kontrola nayibonye rika taranaza na n'ibya traffic biranaganya ataranaganya no kuza hangara nibwo naguze kontrola nayiguze neza neza ubukwe bwa bukimara kurangira ariko twakoze na ya boro ya mix turayikora igararangira ndakubwira ngo ngiye kuza hanyuma mu kujya kuza kwa wahise ujya mu bukwe ndabereka nta kibazo wowe wose wanyibwira ukambwira uti reka madamu wanjye nasubirayo tuzahita dutangira twige siko wanyibwira nyuma yaho yaho yagendeye umwanya wabaye ikibazo kuri wewe uba n'ikibazo kuri njyewe No, niba nkumvise neza umwanya wabaye ikibazo kuri we nawe ariko njye najya mubwira twige nasanga Caspi isahari no Caspi yabimbwiraga icyo gihe ari uko twaraye dukoze ngo nze twige twaraye dukoze twatashye saa munani hafi saa cyenda akambwa ngo ejo nzaze twige bazaba hari none nari ukuntu mbyutse meze n'ukuntu meze nkabwita se rwate tukabijya tubikora mu minsi tutari y'akazi naye mu minsi y'akazi ntaba hari ikintu we namubwiye njye nari nzi ko tuzakomeza tukiga n'iyo madamu we yaba hari kuko na madamu yazaga muri derage kandi icyo gihe nduma twarakoraga ku wa mbere gusa ntabwo twigeze twiga narabaritse bajya muri hano umuntu nyine nk'abantu bakundana tutanagiye kure igihe naguhera amafaranga ni kangahe vugisha ukuri ngo igihe naguhera amafaranga yo kugira ngo twige wampaye ibihumbi ijana nyine mu kwezi kwa kangahe haciyemo igihe kuko nawe urabizi neza ko nabize nyuma yawe barangije Caspi ibyo tubireke mwana ikintu nshaka kukubaza ni iki ngiki ufite umutwe w'amagambo uvuga ngo Caspi yakwambuye amafaranga yawe urahamanya n'umutima wawe ngo usubize amafaranga yawe akakanya njye ntabwo navuze ngo waranyambuye naravuze ngo ndashaka kwisubiza nimba wumva narakwambuye yansubize nta kibazo yansubize mana yagiye kubikora nababwiye ko Godfather ndi igisubizo nkakamba mbere umoja reka maze yakoherereze ibintu birangirira aha yagiye kuyohereza deja ikindi nanone yongeye kuvuga bari ikindi nawe mbwiye Eric ikintu bari bunsabe imbabazi bombi uko ari babiri Caspi nawe niba naramuvuga Caspi ariko ndumva nta n'ikintu ngiye nigeze muvugaho mani ku buryo usigiye ibyo kwiga kandi ibyo kwiga 50% n'ibyo n'ibindi 50% sibyo ariko urumva ni hagati y'ijana nyine y'ijana hagati ikindi kintu nabivugaho rero ikimamo nimba bwiye ngo bansa imbabazi nabo Eric na Caspi uretse gato amasaha yabonye nabonye narakwigishije sinakwigishije banyigishije iminsi itatu sawa nta kibazo ibyo ngibyo ndabihamya neza kandi nabigishije ubwo kibaye clear wabonye amafaranga y'ibihumbi ijana sawa icyo nzaba kubasaba imbabazi urumva eri ndi kukumva Caspi se ko yagiye ahise agenda atagize
No, iyo haza uko cyagiye mukambwira mutararindira kubwira abagasuku ngo posting ngo ngo benda ngo twamukanye tumushikishwe burizo eriyo uvuze usuri gatara muri kumavagara ukaba benda so yigendereweho nago nari kuvuga ngo murandukanye ngo niki narebwo nari kugira je ne sais pas si vous avez vu ça. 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 Vous avez vu ibyo byose byapfuye mu kutaganira ariko bende nuta niyo wiyibukije neza twagize zino conversation inshuro nyinshi twapfaga tinya imana yari uko gukorera ahantu none se niba koko ibyo byarabaye ntabwo ari kujya mu itangazamakuru cyo twapfuye si twaganiyeho bwa nyuma igihe twareraga jye nawe turi People Friday twagize emosiyo tukabana ngo dushaka twese gutandukana none nuko bangana ngo tuzasubireho hano si bwakeye ku wa gatandatu ku cyumweru tujya gukorera ahandi hantu ku wa mbere tukaba tubonekezeho kandi ubwawe ari we watwibwire ngo ntabwo uzasubira aho hantu tukabona ushyizeho nuza furaya yo kujya kuhakorera none se ko wavuze muri live ngo ngiye ngo mfite amarira ngo y'ingona ngo harya ngo nayo ikigo y'uburyarya kandi ari we njye nawe twaragize emosiyo tukarira twariraga atari ukubera iki suko twarangwa gutandukana turi kubera ngo tugomba kugumana nka timu nahise urumva utaraduciye umuhendo ugahita ugenda ugakora kandi wavuze ko utazajyayo yesi ntabwo mvuga ngo uje kujya gukorera ahantu ukorera mani n'ubu twakongera tugasubirana mani nabirenze si byo but the end of the day ni uko ibyo twapangaga wese wasubiragayo ugahita wongera ukabihindura which is not good niba twabaze ko turi timu tugapanga ibintu wavana ugahita ugenda ukabihindura none se urumva ikibazo yari njyewe kibazo reka sipikarishe cyangwa ikibazo yari wowe tuza amaso inyuma ubitekereze ariko nyine ntabwo byari kumva kumva ibyara mu itangazamakuru mwari kuvuga ko benda tutagikorana utamwirukanye tutanaramushwishwa iburiza ibyo mani kandi kusukura muyobewe baza bodufata mani rero agenda akikorera umutwe w'inkuru yiwe y'ibintu byiwe agenda akihimbira inkuru akikorera ibiki so kuko furaya yasohotse babona utariho redi byahisemo ikibazo benda abohoye imitima yanyu siko bimeze namwe ni mutima we mani kanjye turi kuganira nese ko natavuye hano mani njyewe ntabwo njya ngira ganire nawe nk'uko avuga ati nanjye ibyabaye gutyo nk'uko avuze namenye telefoni ndashaka kugira ngo buri muntu aze abone umutima w'uruhutse nawe mu buhoro umutima wa benda avuga ati ariko nubwo ibyo byose nabikoreye nk'amakosa nyirabayazana twamaze kuzahura ejo bende ejo uzaza kubera gusaba imbabazi hano mwe mazi musabye aha ngaha niyo mubona hari aho byagenze nabi ntabwo mani imbabazi nazi musabye keretse niba ari weho uba sinzi uba wagiye nabwiye ati niba hano nagukomerekeje umuhungu yazisabye urumva nazi musabye ko abantu yari ahari ibi bintu abantu bari kuvuga ngo kasipi ngo ngayivumba yaragiye nahise ikibazo bafitanye si icy'amafaranga se yamwishyuye mbese nkongera agume hano akora iki kandi yamaze kumusubiza amafaranga ibihumbi ijana so rero wenda hari ahantu yagushumitse wenda agomba kugusaba imbabazi sinzi hari ikindi kibazo mufitanye benda na kasi wari uba wakasipa gusaba imbabazi none se benda ko kasipa guhaye ibihumbi ijana bye kandi waramubwiye ko wize gatatu twanumvise n'ijwi umubwira ko udashaka kwiga ayo mafaranga urumva ntayo wari kumusigira ntabwo ajya aca bugufi nyereka mbanze nkubwire icyo si ikibazo mani si ibyumba ari ikibazo ubwo yakiriye se kuki atari ikibazo ndayamusubiza yose ariko ikibazo oya ndayamusubiza yose ngo iki ni ikintu ataba kumubwira
Eric, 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 Eric
Slim Jesus.